Niwe mwese abakurikiye Ivan Entertainment, uyu munsi rwose twaje uko twababwiye ko tuzatubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye, ariko uyu munsi twabazaniye umuvugabutumwa utaruherutse cyane. Ariko rero kuko ari umuntu mukuru, turaza kugira gute, turaza kumuha umwanya atwibwire. Mbere yuko rero tumuha umwanya, reka tubanze dusuhuze abantu bari mu Rwanda, abari mu bihugu bitandukanye biri muri kano karere u Rwanda ruherereyemo, yaba ari muri Uganda turabasuhuje, abadukurikira bari i Burundi turabasuhuje, abari muri Tanzania, abari Kongo, abari mu Burundi, abari Kenya, mwese turabashuhuje. Ni ukuri amahoro y'Imana akomeze abane namwe kandi mukomeze kuguma mu mwami Imana. Rero tudatinze, reka duhe umuvugabutumwa wacu atwibwire atakomerezaho. Ibuhaye ikaze muvandimwe. Yesu ashimwe cyane. Murakoze, Imana yaho umugisha, nanjye ndabashimiye. Nitwa Boaz, nk'ibisanzwe ndi umugabo w'umudamu umwe n'umwana umwe, ahantu ya hano i Kigali. Hanyuma rero Imana dukomeze, njya nkunda kubabwira yuko nubwo ndi umwadeperi ariko ndi umuntu w'Imana, ndi sociable ahantu hose, nakuvuga ngo aha niho ngarukiye gusa. Nta mwisilamu, nta muyehova, nta mudive, nta mwandikwe, nta mwadeperi, abantu bose bubaha Imana mu mahanga yose irabubaha. Murakoze rero, Imana iduhana umugisha, bakunda cyane. Watangira rero dusengera muvandimwe, ukaturagiza Imana, ugatukomerezaho n'ijambo ry'Imana. Amen. Yego. Mwami Imana Nyiringabo, uko wahoze kera n'ubu ni kuri. Abantu bose bakumenye, ntabwo bakumenyereye, ahubwo barakubashye, banakubahisha. Ubu muntu kukumenya ariko ntaguma kukumenyera. Uturinde kuba twakumenyera, ahubwo uduhe kukumenya kandi tukumenyeshe n'abandi bantu bose b'amahanga yose batakuzi. Icyakoze nzi ko bakwizeye bose, wabahaye ubushobozi. Dushoboze none aha ngaha gukandagira inzoka na sikoropiyo, gukandagira ibyaha n'ibyago byose, maze utundire ubugingo bwacu. Abantu bose baguye mu byaha no mu byago byabo byose, ubagaruze neza mwami wanjye kandi ubahe imbaraga zawe, mu izina rya Yesu mwami wanjye rero, amen. Amina. Hanyuma rero Imana ishimwe. Yego. Hari ijambo Imana yampaye riri muri Mariko. Yego. Ibice 5 umurongo waho 29, wadusomera hari ko havuze. Muri Mariko ibice 5 29 umurongo wa 29. Uwo mwanya isoko y'amaraso irakama, amenya mu mubiri we yuko akize cya cyago. Amen. Yesu nawe yiyumvamo ko ubushobozi bugabanutse, ati ninde ukoze umwenda wanjye? Abigishwa be baramusubiza bati, ese ye abantu barakubyiga, nawe ukagira ngo ninde ugukozeho? Birabaye. Yesu ashimwe cyane. Ijambo genda rivuga ngo uwo mwanya. Now. Yego. Isoko y'amaraso irakama. Nari nkubwiye ngo icyifuzo ufite, ikibazo ufite, nawe ubu tuvugana, Imana yagikoraho kigahagarara. Itavuze ngo ni future, oya. Now, today. Uyu munsi tuvugana, Imana yagikoraho kikaba ikitariho. Ngo uwo mwanya isoko y'amaraso irakama. Ndashaka ko Imana dukorera uyu munsi yumva uko uyisenga, uko kuyisaba, iyi saha, iyi minota, uyu munsi, ku kwezi, uyu mwaka, yumva icyifuzo uzanye uyu mwaka ugitangira, igikoreho gikame. Amina. Haleluya. Amina. Isobanura ngo rero umunsi umwe umugabo witwa Yesu yaciye aho bita ku nyanja ya Tiberiya n'aho bita i Galilaya. Arimo agenda abona abigishwa bamubwira ati, Yesu twigishe, wasenga gute? Arabwira ngo nimusenga ntimukamere nk'indyarya. Yego. Ngo basenga basi amagambo bavuze mbere nk'aho batumviwe, ariko ngo mujye musenga mutya muti
data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe niryubahwe, ubwami bwawe nibuze, ibyo ushaka bibeho, ariko ahantu hanejeje uduhe ibyo kurya none. Yego. Abantu benshi bagiye gupfa bazize gushaka ibyahazaza, ibya future. Amazu menshi, abagore benshi, amafaranga menshi, bagatanga ibitambo, bagatanga ubuzima bwabo, bakarwaramo sida, bakabura ababo, bakabamo ibyo bitewe no gushaka ibintu bya hejuru hazaza, kandi ntabwo ari ahabo. Ahacu naho uyu munsi twavutse, twabyutse, twarebye, twavuze, tugikanuye, tugihumeka, ejo ntabwo ari ahacu. Impamvu ze gutyo abenshi barishuka ngo ejo niho hanjye. Ntuzapfa upfira iby'isi, ahubwo uzavuga ngo Mana, uyu munsi naramutse, umpe ibyo kurya by'uyu munsi. Urundi umuntu afungwa bamwice azira inzu yawe cyangwa inzu ye, bitewe nuko gusa gushaka ikintu gito kikurakora, ejo Imana izaguha ikindi. Mushaka bikeya, ahubwo cyane cyane mushaka ubwa bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose please biriyongeraho, genda biza. Iri jambo rero Yesu arabwira ati twumvikane, ndabakijije rwose, cyambere nabakiza ni ubugugu bwo mu mutima, mureke ubugugu, mureke amashari, mureke amatiku, mureke amagambo, mureke kurwanyana, mureke kwangana, mureke amagambo, mbese arabwira ati ibyo byose mubitagiyongiye. Ageze hafi gatoya, abantu umuntu wamugaye cyangwa waremaye, aramubwira ngo data wabasha kunkiza. Yesu ntabwo aramubwira ngo shaka icya cumi, shaka amaturo, nta nama, nta ntungura, nta, yaramubwira ngo ndabishaka akira. Nta magambo yandi. Yego. Nta kuvuga ngo nahejo. Yesu yamwawe n'agakoraza. Yego. Aragukiza burundu. Yego. Aramubwira ngo uyu munsi duhuyeho niwe ukiriraho. Icyampa uyu munsi wa none ugahana Kristo akagukiza ikintu ufite mu mutima wawe cyakurembeje. Yego. Icyampa uyu mwaka ugahana Imana igenda ikagenderera abayo, ikakugenderera, ikagukiza umurozi ukoga buri munsi wakurembeje. Icyampa uyu mwaka utangiye Imana ikakugenderera, ikagukiza uburwayi bwakurembeje, ikagukiza ubukene bwakurembeje, ikakura umwana muri gereza, ikakura ahantu uzirikiye, uwo mwobo ukagukuramo agahinda usaziyemo. Aramubwira ngo ndabishaka akira. Uyu munsi Yesu aravuze ngo ndashaka yuko u Rwanda murimo ruba paradizo. Yego. Ndashaka yuko muri kuri cano mukora iby'ibishimwa n'Uwiteka Imana, nzabagirira neza. Ariko umwe aravuga ati ndamurwanya nzamuka, undi nzamwanga nzabushyiraho icyasha nzamuka. Ariko nubwo ugiye kumusebya, Imana izamusebuzura, Imana izamutokora mutokoza, Imana izamugarura n'ubwuzu bwinshi. Uwo muntu uzamuzira, kuko Imana iravuga ngo ndabishaka akira. Imana izamuye umuntu ujya kumusubiza hasi. Imana imuhaye amahirwe uramubujije. Imana imuhaye umuntu umuha umuceri amubujije. Yego. Yeshaka umuntu utagira ishyari. Amina. Ageze afu gatoya. Yego. Abana umuntu wari afashije umwana. Aravuga ati ariko ugiye he? Ati kabaye ahubwo wowe uzi ukuntu byagenze. Umwana wanjye yapfuye. Yego. Ati se atijwe n'iki? Atabe ntabyo ziho. Ati byarangiye, ati kandi nagiye gusenga. Uzi kujya gusenga? Basanga wabo bana babwiriwe. Basanga nta muceri uhari. Mupagani wo hanze yakaranze inyama. Wowe busana n'uzana nazamutibikanye wazibuze. Zabwije. Ndabaganya zabaga zo hanze hangana. Zinyabutongo. Ugasanga ntazo abana baburaye. Sobanuye nguki. Hanze baguwe neza. Uwo hanze agiye gusama yayazanye. Uwo hanze yagiye kwiba yayazanye. Ariko twebweho twahawe kwihangana, twahawe gusanga Kristo, tugasonza nkawe, tukabarana nawe, tukarera nkawe, tukakubitwa nkawe, ariko umunsi uzabumwe atwomora inguma. Amina. Haleluya. Amina. Yesu rero amubwira ati mva wa mugore we, uwo mwana niwe ntabwo wapfuye, ati byarangiye, atariko byihorera. Yesu nagahubuka. Buryo uvuga ngo ngiye kwigaragura hasi, ngo ngiye kwiyahura, ntabwo Yesu akabona ko ugiye kwiyahura. Ahubwo Yesu ikintu kimukanga ni agakiza ufite. Yego. No gukiranuka. Yego. Abakiranutsi Yesu arabatiya bati wowe gusura umuntu n'umugabo. Umuntu wihangana akiriza ubusa, akababarira umuntu, ntagire ishyari, ntagire intonganya. Yego. Hano hanze hari abantu bitwa bamerera muziro, barira ku muziro. Barira ku muziro. Ntimucyenda muke, nzamwica mbeho, nzamufungisha ntwara ibi, nzamwanga ariko nta kimazantwara, uyu nzamusenyeshereza, uyu nzamufungira. Ariko se koko rwose wirira ku muziro. Yesu arambwira ngo ntabwo njye mpabukirwa, genda undindire ndaje, tegereza ndaje,
wa mugore agenda avuga ati wa mana rwose urambeshye ntabwo Imana ibeshya. Yego. Yesu yagiye ngo abanze ari kwizera kwe. Yesu wa mugore hano yaciye ntabwo yigize amukurikira. Yaciye nawe aca ahangaha. Uzi ko ucanga uvuga Mana byanyobeye Yesu yaciye yaragiye gutabara. Yego. Baragenda bafata umwana bamushyira mu ngobyi baramwikora bagiye kumushyingura. Abandi nabo bagiye gushukura icyuma bagiye kumushyingura. Babyishimiye kandi. Abantu bishimiye gushyingura ibyawe ariko Imana yishimiye kugutabarira imbere yawe. Yego. Haleluya. Abantu bishimiye amarira yawe ariko Imana yishimiye rwose amarira yapakurishije. Abantu bishimiye gufusha kwawe ariko Imana yishimiye kuzura ibyawe byapfuye. Amina. Abantu bishimiye gusaba kwawe ariko Imana yishimiye kugutabarira imbere yabo. Yego. Haleluya. Yesu arabarika rero ngo agende aca inyuma nk'uko yaciye hari inyuma y'irataje. Ariko ngo asanga abantu bikoreye ikiribo barahura. Aravuga ati se mwikoreye iki? Turikoreye ikiribo. Bagitwaye hehe? Tugiye gushyingura. Indese umwana wapfuye. Wandese? Ati uwo muntu mvuye imbere mu kanya. Ntasoni nimushyire hasi. Naribwiye ngo Uwiteka Imana hure. Nabikorera urubyaro rwawe. Nabikorera akazi kawe. Nabikorera ubuzima bwawe. Ababwira ngo nimushyire hasi ibyanjye. Ntabwo ari ibyabo n'iby'Imana yaguhaye. Haleluya. Imana iturishije abantu ibyo bikore muri mwaka. Ugiye gutangira gukora Yesu abambuye ibyawe. Ugiye gutangira kubyara Yesu abambuye ibyawe. Ugiye gutangira guhamagarwa Yesu abambuye ibyawe. Ugiye gutangira gutsinda urubanza Yesu abambuye ibyawe. Ugiye gutangira gukira Yesu abambuye ibirozi. Ugiye gutangira gukira Yesu abambuye ubuzima bwawe abukize mu biganza byawe. Yego. Haleluya. Arangije ngo umwana wapfuye aramuzura amuha nyina ari muzima. Yego. Uzi ko ibyapfuye byacu Yesu Kristo imusayizura yabizura. Yegera hepfo gato rero. Shaka ya topi twavuze ngo uwo mwanya isokera kama. Uwo munsi. Ya uwo munsi. Then isokera kama. Kama. My darling. Kawaii. Ubara gusasaka bakomeye cyane. Ngo yegera hepfo n'umusirikare. Arangata ko se Yesu. No Yesu bavuga ninge Yesu. None se kunzi kuri Yesu. Wangwanyo. Sabaye. Ati fite umusirikare rwose yararwaye ubwo yaheze mu nzu. Hari. Ingeze turebe. Yego. Ati hoya twigerayo. Bambwiye ko ufite ubushobozi. Ubushobozi ufite tungaye ikiganza arakira. Ariko ngo harimo challenge iri migisinga. Wayi. Isobanure ngo hanga rero. Evuga ati najya ari wanje arasanga ibirozi ntashyize nabanye mu bapfumvu mvuye kumuvuza byaranze anseke. Ese ngo najya ari wanje agasanga nta kintu gihe cyo kumuhereza bwo ndamuha iki? Yego. Hamenya ko Yesu yagije ntacyo yakabantu. Yego. Ujye umuhanuzi umuhamagarazi wawe aza mu gihugu urimo aragukiza ntabwo gusaba ibintu icyo gushaka gusa n'ubuzima buzima n'ubugingo buzima. Yego. Haleluya. Amina. Aravuga ati najya ari wanje arasaba byinshi kandi afite ntabyo ntibwabona ariko Uwiteka Imana ntagasaba abantu ibintu ahubwo basaba ubuzima buzira umuze n'ubugingo buhoraho. Yego. Haleluya. Aravuga ngo kwizera kwawe mbonye kurenze ndakubwiza ukuri yuko abantu bazabakomera y'isi no hirya no hino baje kugushaka iburasirazuba n'uburengera bwaryo baje kura kwizera ufite. Mvuze kwizera ko kwakora ahangaha wowe muntu agakira ndabikoze nakire mu izina ry'Uwiteka Imana yampamagaye. Ahita yasanga umuntu yakize. Ufite kwizera ngo dusengere ahangaha twicaye aha duhagaze aha mu gihugu mu rugo dutuye tuvuga ngo Imana ikize ubuzima bwawe ibukize. Tuvuga ngo ufunze wawe aze agusange. Tuvuga ngo byarego ruvanu baruzirikiye arababa ruza ruzuka rubyarwe baruzima mu izina rya Yesu. Ari nkubwiye ngo Imana yavugira ahangaha umufungiye muri Tanzania agafungurwa. Urwariye muri Amerika agakira. Urwariye Canada agakira. Urwariye Zimbabwe agakira. Ahantu hose waba uri abutuye Imana irahagera. Haleluya. Amen. Imana irangije bisaba kwizera kw'umugabo ntabwo gusanzwe. Irangije avuga ati kanigendere ndabona kwizera kwe ko muhagije. Ageze hepfo gatoya asanga nyirabu kwa Petero. Arwaye muganga ageze mu nzira avuga ati se amakuru yawe amakuru yo ntayo ntarwaye ngo muganga. Uzi ko nta ndwara nimwe ikanga Imana. Yego. Uzi ko nta rupfu namwe rukanga Imana. Yego. Uzi ko nta nzara nta n'intambara nta neki bikanga Imana. Yego. Nta nduru nimwe nta burozi nta gisebo gikanga Imana. Yego. Arangije agera kwa nyirabu kwa Petero asanga arwaye muganga. Arangije ngo yarivuze byaranze hose pe werirwa yigangira ariko wese abageze aramuvuga ati mva rero uyu munsi ntongeye kujya gute kwinyaho ntongeye kwisuzuguriraho
ntongere kubona ibintu bigutera isazi, bigutera igisuzuguriro, bigutera kumva umwaye. Akira amukoraho gutya gusa. Nari mvuze ngo uko nkoze kuri uyu mugabo gukozeho mu izina rya Yesu, akira gukira, akira guhumanuka, akira kwakira pokea kitu chote kinatoka kwa Mungu, akira amafaranga avuye ku Mana, akira ubuzima buzima, akira ubutware, akira umwuka wera, akira itsinzi, akira icyerekezo, akira urushako, akira baba sinema glerisha mangoreva, akira ijambo ry'Imana, akira kubona ibyo utabonye mu mateka yawe. Amina. No Yesu ajyagira hepfo gatoya. Aho bita mu mudugudu arangije ngo hageze ahasanga abantu benshi bamugose, ariko hafi aho ngaho hari umurwayi urwaye cyane. Uwo murwayi yararwaye indwara ikomeye, ameze nyine nk'umuntu wasaze. Yakumva abantu akajya mu cyobo. No Yesu aciye ava mu cyacyo. Yego. Aravuga ati ariko si wowe Yesu bavuze ngewe. Atashaka kunkiza. Ati urinde. Ntiyavuga. Urinde. Ntiyavuga. Aravuga ngo turi ingabo nyinshi. Yesu aravuga ngo mumuvemo. Barangije baravuga ati tukatubayeho. Yesu aravuga ngo uzasenga inshuro nyinshi. Aravuga ngo musoke gusa. Ngo barabweshagura, ndakubwiza kuri uyu munsi none. Ubwo ubona barwaye cyane batangiye kubweshagura. Urabye atangiye gupfafana, batangiye kubweshagura. Ubona ntabwo umunsi ntabwo watuze ngo wukuye munsi. Ariko batangiye kubweshagura. Iyo ugiye gutsinda usa nk'uwatsinzwe. Usa nk'uwatsinzwe no ugiye gutsinda. Usa nk'uwatsinze abagiye gutsindwa. Sobanura ngo cyangana. Iyo utangiye guhomba, ugiye kugera gute guhomboka. Iyo utangiye kunka cyane, ugiye guhomba. Iyo utangiye kuzamuka, ugiye kugwa hasi. Iyo utangiye kumanuka hasi, ugiye kuzamuka. Batangira kubwejagura. Nari nkubwiye impamvu adasinziriye, ugiye gusinzira. Ntabwo wumva neza icyo ushaka kuvuga. Impamvu wakennye, ugiye gukira. Impamvu usuzuguwe, ugiye kubahwa. Impamvu utangiye kumva naho uri kwerekeza, ugiye kubona icyerekezo. Arangije ngo haramara ati rero twumvikane umuvemo. Bagira bamuvamwo. Ntabwo tujye hehe hafi ngo hari umwana w'ingurube. Hari ingurube nyinshi cyane. Ngo atavuga ati bijye mu zirangurube. Wajya mu ngurube. Yesu agira gute abarigendera avuga ati jyanyereje gute ndabishoje abaragiye. Ariko aziko ashoje iki igikorwa cya wa muntu abaragiye. Ariko ngo nyuma gato ngera remind arinde mbese aravuga ati ariko umutwe wanjye mbese ababakanda ari garuro. Gute uyu muntu amukiza abadayimoni habasiga hafi mu nguru. Yego. Ntabwo babusubiramo. Gute uyu muntu Sirasi mukiza uyu mukobwa w'indaya cyangwa se ushaka kumutera sida. Yesu ukijije sida n'uyu gutera arabanza akamusunika umujari wa danje. Yego. Yesu yagukijije umuntu koga arabanza kamuniga amutwahira iryo kurata kubona kubita umugeri. Yesu abanza afata umuntu kurwanya amunaga ahandi hantu. Ntabwo Yesu yasigaza umuntu hafi aho agukiza indwara no yigutera kamunya. Agukiza ikibazo n'ukigutera akamushyira kure yawe. Imana igukize inyatsi ariko n'uyiguteza ibanza imuhanaguye umushyire hirya kure. Yego. Ibanza imwigisha nawe azahinduke. Yego. Imana izi ubukwe bwawe ariko wabwishe ibanza nawe imuhumisha amaso imwambye akoresha abanza acangamukirwe azongeye kugira ubwenge bwashojwe. Amina. Imana irabanza ikegizayo utuma utabyara. Aravuga ko izi ngurube size hafi y'umuntu kandi zirimo ikibazo. Imana igukura hafi ikibazo kuko kijyamo ikindi kibazo. Umva neza ikibazo umva neza ikibazo kijyamo ikindi kibazo. Yego. Ikibazo plus ikibazo ntabwo byumvikana neza. Sobanura ngo ni long problem. Long problem. Ariko ku Mana ni kadogo. Yego. Yesu aravuga ngo twumvikane. Afata zangurube. Arazireba. Atuga ikiganza. Narivuze ngo mwangurube mwe. Mujye mu nyanja yakuburora amazuko. Niko bibabwiye. Yego. Zose ngo
niyo mpamvu barengura bavuga ngo zaravumwe. Yesu yaravuze ngo nonaha mbashyize ngo bazimu cyangwa abadayimoni babagiyemo, ariko nabwo mupfane nabo. Yego. Arabavuma, arazivuma mu izina rya Yesu. Niyo mpamvu rero ese avuga ngo genda amahoro, wowe urakiza n'ubugingo bwawe, kuko aramucishije ariko anamurinze ko byamusubiramo. None umuhanuzi uzi wawe gusenga agasigaza iriya miti hariya ntabwo ngo ijugunye, agasigaza nyabenge aho ngaho, agasigaza wakada ikigutera kurwara nibiri aho ngaho, warakize ya urubyaro ufite ruhawe, ufite ubuzima uracyariho, ariko impamvu byanze hari ibintu ufite hafi aho ngaho bihahinde ku ruhande aho ngaho. Yego. Yesu abanzirukana bituma utaba muzima, utagira ubuzima. Haleluya. Amina. Ariko Yesu arangije aravuga ati birasoje ngo ashigenda rero umva hano twasomye basi ngeze kuri fundraising yayo. Yego. Kwita point arangije ngo Yesu ageze mu mudugudu ko bita Betania, asanga abantu bagize gute bamugose, kumbi amaze gukiza Lazaro, amaze kumuzura. Batangiye ati Yesu nanjye nzura uwanjye nkiriza uwanjye, aravuga ati reka najanga kubwa Lazaro bamwitonze gatoya. Ora Yesu aza kubwa impamvu yawe bitewe n'ukuntu muziranye. Ntacyo muziranyeho, nta masengesho, nta rukundo, nta gufasha, nta kwambika abakene, nta gusabira abantu, na akada nta mwahura na Yesu. Yesu ahantu muhurira ni mu ibanga ryawe nawe kandi igiye byiza. Yesu abantu azarabazi, abatazi nye ntago bazi. Yego. Arangije aravuga ati reka nigendere, asanga abantu bamugose imbere gatoya mu mudugudu wundi, kumbe wa muntu yagera avuga ati ati muraho neza, ibyo Yesu yankoreye ntago bibarika. Batisa ni ibiki? Je nari ngwaye ntambara, natangiye kwambara sigaye se neza, yo kungiye sigaye imeze neza. Njewe runaka nkanjye Mr. Nkabowazi shasa umugore kuriya umwana nkuriya ambaye umugabo nambaye impeta, uyu ni Yesu abikoze. Aravuga ati ibyo wankoreye Yesu we, ibyo wankoreye ari we. Arawuceka arafashwa, amaze gufashwa arawucenya, aratagati kabaye mu byasaze, arawuceka oya nakubwiye ngo Imana iri gutabara uzawuceka, bavuga ati yasaze, ariko irwa wasara muri Yesu. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Arangije arabyina, arafashwa arabyina, mu kubyina kwe arangije aravuga ngo ariko ubundi Imana yanjye cyera kose ari irihe, reka da igihe ni iki ngiki cy'ubutabariyemo. Haleluya. Amina. Arangije ngo ikorasi iravuga ngo ni Yesu yabikoze, nta wundi wabikora. Akivuga gutyo abantu bavuga ati umuntu yasaze, haba haje abantu benshi cyane, haza abayobozi, itifa baraje, amva meya baraje, agatanu hano habaye iki, avuga ati umuntu yasaze. Ati bavuga ngo Yesu wamushishije, hangato Yesu ko yagukishije, ati no kuri pe ari umusazi nibera hanze muri kiracyoba ntambara none ko nabaye meze neza. Basaba ko difference irimo kuba yararwaye no kwa kuririmba Yesu gusa, harimo difference. Katava shitani kavuga Imana. Yego. Harimo itandukaniro rikomeye cyane. Agatabwo agize gute afite ibanga rye. Akivuga gusa Yesu Kristo abaraseseka baraje. Yesu bariyiziye n'imyenda ye myiza cyane gitare. Yesu baraje abagirana aravuga ati hano habaye iki? Ati umuntu yavuze ngo wamucishije. Ati njyewe ntago ari yamucishije. Ubushake bw'Imana bwamugezeho. Narembuze imbaraga z'Imana. Ubuntu bw'Imana, ubushake bwawe bukugereho. Musi nabane gutubara gukize. Aho ngaho rero mudugudu hawo umurwayi warurwaye kuva imyaka 10 n'ingahe agenda ava. Ambwe ngo Yesu yaje ngo arara hano hasi gutya, ariho yicaye aryamye atya, arimo arava adahaguruka, arangije ngo agira gutya biranga ngo yabwa ati Yesu waje ukiza abantu namugeraho gute? Ati mwana bagize nkamugeraho. Aravuga ati mwafashije, aravuga ati reka da wowe amazinka, amaze amasaka, amaze ibishyimbo, amaze amabudike, amaze amazu bose nda gutwara. Impamvu cyagiye twagutaruraga twakujyanaga wari ufite ikiduha, ubu rero byarandi wagize gute? Warakennye. Iyo kizabaraza wasane bakagenda. Aravuga ati mwafashije basi mwageraho Yesu ari, barabyanga. Ariko ijambo mvuga ngo wowe ubwawe iyumva mu imbaraga z'Imana
Wewe haleluya iyumva yumve ngo agira gutya ariva biranga biranga ariko nubwo byanze ararwana asubira hasi arongera ati Mana yanjye fasha afata ku ntebe biranga asubira hasi aracava n'urusazi n'iki ahagara gake aratitira avuga ngo mwana Mana wamfashije aratakamba avuze nduru ati Mana koko ntago wazi wacu umudugudu none nakubonye nawe uyu munsi ntubyemeye ko Imana yagucika uyu munsi Yesu ntagucike aho wajya gusengera Yesu ntagucike aho wajya guteranira Yesu ntagucike aho uryamye aho ngaho Yesu mukomeze aho ugera mu muhanda aho utwaye imodoka aho utwaye indege aho uri kugise Yesu mukomeze arangije baravuga ati ariko ubundi Yesu wampaye imbaraga Yesu ngamuha imbaraga ariruka arangije ngo hageze aragenda ngo hageze asanga bagize gute babaye urya n'uruza ariko ubu ntiyakangwa nabo abadepita abafande bose bagose aragera bacamwo aravuga ati mu muhinzira aratambuka Imana yakuvuze akaguhinzira abakoze kuri Yesu. Yes, one question. The first question now. Icyo cyane ngiye kubaza. Uyu muntu kugira ngo agere kuri Yesu kandi si depite honorable yego ibaze nyakubahwa Perezida Paul Kagame abaye nk'abantu yagiye wowe ukaza nubwo wavuga ngo wasaze ukamukoraho kandi bose bahari babireba iyo nkuru yavuga ryari ngo yaba hari inzwe anakomeye none come on Jesus none ibaze Yesu mwana w'intama y'Imana yarinze n'abamarayika ibikomangoma ariko umuntu udafata kutanaza umudugudu amukoraho kandi abantu bose bamutinya byatewe n'iki hasubiza ndaguhakana byatewe nuko yizeye reka da kuki bamuhaye inzira bakamuhizira kandi umuntu ntagazwe ibaze nkanjye Bowaze nubwo asa nkanzwe cyangwa nkomeyemo akomeye Imana muri njyewe ariko njye nkavuga ngo nyakubahwa Perezida Paul Kagame nkavuga ngo nkoze gutya mu bandi bantu bavuga ko ngize gute cyane mu biki ese kuki bamuhaye inzira kandi ari cyakabicyo ntawamaye ntawamaye nandevu hoye nawe njye gusa ndagenda hubutse rukozeho kuki bamuhaye inzira kuki yakoze kuri Yesu kandi bitemo Imana umva cyabaho ngiki rero bari ikintu cyabayeho ngiki kugira ngo Yesu amukoraho kandi byemere ndafashijwe cyane yaramaze mbisa arwaye kuva yego anuka cyane umuntu nyine uva nyine ntabwo nyine yagomba bikunde buri mwanya bambaye papa cyase context no second cya kabiri afite urusazi rumutuma tumaho wena exemplaire awe na umuyobozi wize ntabwo wabona urusazi ruje ngo uhagarare abantu Imana yavuzeho gusa nk'abanuka yego ibintu Imana yavuzeho bibanza gupfa ibintu Imana yavuzeho bibanza kwanga ibintu Imana yagambye ko bizabaho second round twagiye yego uba kandi kuri cya kabiri uyu murwayi yari afite ingwara yo kuva anuka cyane urusazi rumutumaho ubonye ati umva neza ati ari nkubwiye ngo bitangiye bakwinuka bitangiye bavuga ati bavuma ariko uwo muntu kuba kwinuka niwe utumye ugera ku Mana ndafashijwe yes haleluya uwo muntu kutumye bakwitaza ubonye Imana icyampa bati ni mugufi bakavuga bati ni mugufiya nafatika ntazi kuvuga neza uyu ni Mose waje ariko Imana ni wowe yuzuye Imana yuzuye muri wowe umva sha baguhaye inzira ko bavuga ngo uranuka ariko umunuko wawe utumye ubona Imana uwo munuko ufite cyo cyagufite kiguhuje n'Uwiteka Imana ubukene ufite agahinda ufite ubupfubyi ufite uguhuje n'Imana amina icyo wabuze kikakuriza cyane ugahogora kiguhuje n'Imana ishobora byose amina icyakwangiye kikagutera agahinda kiguhuje n'Imana utaruzi yego burya ibibazo bidusunikira mu bisubizo kandi Farawo abatuze ngo bihutira gushaka Uwiteka icyampa Uwiteka Imana akabateza ibibazo bituma mumusanga haleluya imabwiye ngo Uwiteka Imana yamusuye uyu mugoroba yego abakozeho
agiye kubakiza icyago mu izina rya Yesu, abakiza amarira mu izina rya Yesu. Nari nkubwiye ngo uyu munsi wa none uhamagare abakozi b'Imana bagusengere. Njyewe rwose ubwanjye narapfe ndazuka, imyaka 8 yose narizingazinze, ndicyagiye ntavuga, mfite ubuhamya bukomeye cyane, ariko Yesu yarangendereye arambwira ngo nonaha haguruka ugende. Ayayaya, ndavuga, ntabwo navugaga, ntabwo nagendaga, ariko ibitaza by'Imana ubihoreramo. Nari nkubwiye ngo hari Imana ikorana natwe, hari Imana ivura natwe, uwayiringiye wese ntimukoze isoni. Imana yankoreye ubukwe bose bakwenura ngo ntabwo bizakunda, narabukoze nambaye impeta bose babireba. Haleluya! Nabaye pasiteri nari mbikwiye, nabaye umuhanuzi nari mbikwiye, nishwe umugabo nari kuzabawe, nabanze kwangwa ndasuzugurwa, ariko imbaraga z'Imana zazuye Lazaro, izazuye Kristo aba ku musaraba, akaba ari muzima, ari iburyo bwa Data wa twese, uwari uvugiramo. Aravuze ngo uyu munsi wa none agukoze ngo bakire igitangaza cyayo. Umwaka wari utangiye nabi, uri mu bitaro, atira gukira. Wari utangiye umwaka uri mu gereza, atira gusohokamo. Wari utangiye umwaka ufungishijwe abawe n'abasohoramo. Oraba basato pebo, hamagara tugusengere. Haleluya! Nomero yacu ni 078 5 7 400 Haleluya! Amazina yanditseho ni Habaguhirwa. Haleluya! Nari nkubwiye ngo amazina yanjye ni Habaguhirwa, ntabwo Habaguhinga. Imana iguhaye ugahirwa, bagira ngo wasengeye hehe handise. Reka da, biva muri uyu mwuga nta handi biva, ni mu gusenga. Yesu mwitayeho, nakwitaho, kandi iyo wihanganye arakuzamura we. Yesu niwe papa, yaduhaye ubusirikare tutaribo, atugira abafande tutaribo, aduha kwa generali tutaribo, aduhereza kuba abapotere tutaribo. Ari nkubwiye ngo ahantu hose washaye, aho wapfiriye hose, Yesu arakuzura. Uri mu nzoga, uri mu busambanyi, uri mu kuranguza, wapfiriye hano, Yesu aravuze ngo vayo, kamata Yesu, kamata Yesu, mufate umukomeze, niwe nzira kuri bugingo. Yesu niwe nzira, numwizera uyu munsi aragutabara. Izera Imana yacu dukorera. Data twese mu ijuru, turasengera nahangaha umuntu wese uri muri Canada, uri muri Amerika, Australia, Zimbabwe, uri muri Dar es Salaam, uri mu Bubiligi, uri ahantu hose mwami, hano muri Kongo, hano hose. Haleluya mwami wanjye, muri za Kenya hose turasenze. Umuntu wese kunyageza umujyi wa Kigali mwami, uri muri Kigali, uri mu miryango yacu, imiryango y'ahandi, turasenga ngo nakire uyu ndwara mwami wanjye. Ndahama imbaraga zawe, ubutware bwawe, ngo nibukore ibitangaza, ukuraho intambara ibihugu byose, ukuraho ibyaha n'ibyago. Ndasenze nonaha abantu bose bari barohamye muri uyu mwaka, ubakureho igisuzuguriro. Uyu mwana akoze kuri Yesu, uyu mudamu akoze kuri Yesu, uyu mugabo akoze kuri Yesu, agize agahembuka. Ayiwe, uwo mwanya isoko irakama, isoko igiye gukama, ni isoko y'amarira, ni isoko y'ubukene, ni isoko y'agahinda, ni isoko y'amarira, ni isoko yo kumva ntawe uzagera, ni isoko y'ubupfubyi. Iyo soko irakamye, isoko yo kwiheba, iyo soko irakamye, isoko yo kumva ntawe ufite ukurengera. Yesu ni umurengezi waba adafite ikinyarugero. Yesu aragutabaye. Ari nkubwiye ngo Yesu azuye umwana wawe. Umwana mvuze ni Umwuka Wera, akira imbaraga, akira Umwuka Wera, kirakongera kuzura, kirakongera kuzuzwa. Haleluya, haleluya, amen.